neza ndabasuje mwese bahaye ikaze abahisemo gukurikira Frabane Official TV. Imana ibahe umugisha mwese muri kumwe natwe. Ushobora kuri mushyashya kuri iyi channel cyangwa umaze igihe udukurikirana ariko utarakora subscribe, turabikwibukije kandi turabigushimiye. Ikaze rero muri wa mwanya twahariye guhimbaza Imana mu muryango. Mushaka kucara mugahimbaza Imana nabo mubana mu nzu bikaba byiza mufatanije umwanya wo guhimbaza Imana. Uyu munsi rero turifashisha cya gitabo cyacu cy'indirimbo mu ndirimbo z'agakiza tugiye kuririmba indirimbo ya 99. Ni indirimbo ivuga cyangwa se umuririmbyi yemeza ngo nshatse gukurikira Yesu akumva nta n'ikindi cyamubuza iyo nzira. Gusa nahora mbaririza urugendo rwawe cyangwa gukurikira ngo umurimo wanjye no kugukurikira ubwo watubanjirije ngo tuje tugukurikiye. Hari igitero rero cya gatatu avuga ngo mu gihe yagize icyasa kikanesha inzira yawe ngo uzaze ngo cyangwa kikandemerera ngo uzaze uciye imigozi yose imboshye umutima. Ese uyu munsi ikintu kikoshye umutima ni iki? Wumva wahamagarira Yesu ngo azakigice. Ngo mu gihe yagize ikimbuza inzira ngo uzuce imigozi yose yimboshye umutima. Ese ni ibiki bikuboshye umutima bikubuza umwanya wo guhimbaza Imana? Ni ibiki bikuboshye mu buzima bwawe bituma akanya ko kuramya Imana utakabona? Hari ibintu byinshi muri iyi minsi biboshye imitima y'abantu cyangwa se amaso y'abantu cyangwa se intekerezo z'abantu. Hari byinshi bituboha bikaba nk'imigozi tuboha ikatwigarurira bigatuma tubura umwanya wo guhimbaza Imana. Hari igihe nshaka kubona umwanya wo kureba muri telefone, gusoma inkuru zisekeje, kubona ibintu bitandukanye hirya no hino, ariko uyu mwanya wo guhimbaza Imana nkawubura. Ni byiza muri bya bintu bikugose ugerageze ubyigobotore ubona akanya ko guhimbaza Imana. Ushaka kuvuga uti iki ngiki gituma ntaramya Imana, iki gituma ntabona umwanya uhagije ko imbere y'Imana. Ese ni igiki? Icyo ari cyo cyose nubwo yenda ntakivuga ariko we wakwitekerezaho ugasubiza amaso inyuma ukareba ni iki kikubuza umwanya wo guhimbaza Imana. Ni iki kikubuza umwanya wo gukurikira Imana muri iyi nzira? Ni iki kikwima umwanya wo gusoma Bibiliya? Ni iki kikwima umwanya wo guhimbaza Imana? Ese ikintu kikubuza umwanya wo guhimbaza Imana uri tayari ko Yesu aje akagica nta kibazo wagira? Yesu azagice agikureho? Cyangwa ibyo bintu wabigenera umwanya wabyo ukaza no kugira umwanya w'ijambo ry'Imana n'umwanya wo guhimbaza Imana? Hari ibyo tubona bitubera impamvu zituma tudahimbaza Imana, ariko nanone twarimba ino ndirimbo tukumva ntituri tayari ko Yesu yaza akabica, Yesu yaza akabikuraho. Hari ibintu biri mu buzima bwacu Yesu ataza ngo ace nonaha bitewe n'impamvu ze cyangwa n'impamvu zawe, ariko reba ibintu bikubuza umwanya wo guhimbaza Imana. Nimba uri tayari ko Yesu aje akabica wakomeza ukawuhimbaza Imana nta kibazo. Reka tufate ibintu byose biri mu buzima bwacu tubigenere umwanya wabyo. Biri ngombwa ubigenere umwanya, ugira ikibanza n'igikurikiraho, ariko mu buzima bwawe bwa buri munsi, mu kazi kawe ka buri munsi ugira umwanya wo kuramya Imana. Nibikwemerera hamwe nabo mu rugo rwawe, hamwe nabo mubana, ni byiza. Reka tufatanye rero uyu munsi kuramya cyangwa se guhimbaza Imana cyangwa se gusenga mu ndirimbo no mu kuririmba nabyo no gusenga. Dusengane muri iyi ndirimbo ya 99 mu ndirimbo z'agakiza. Imana ibahe.
cyaza kikanesha inzira yawe cyangwa kikandemerera muri urwo rugendo mfite uzazuca uwo mugozi uzawumbashya umutima nezezwa no kubohoka nkabo nuko ngukorera uzazuca uwo mugozi uzawumbashya umutima nezezwa no kubohoka